Mutima wanjye, shima Yahuwa. Nzajya nshima Yahuwa nkiriho, nzajya ndirimbira Imana yanjye ngifite ubugingo. Ntimukiringire abakomeye cyangwa umwana w'umuntu wese utabonerwamo agakiza. Umwuka w'umuvamo agasubira mu butaka bwe, uwo munsi imigambi ye igashira. Hahirwa ufite Imana ya Yakobo nk'umutabazi we, akiringira Yahu Imana ye. Niwe waremye ijuru n'isi n'inyanja n'ibibirimo byose, akomeza umurava iteka ryose. Aca imanza zitabera zirenganura abarenganwa, agaburira abashonje ibyo kurya. Yahuwa niwe ubohora imbohe. Yahuwa niwe uhumura impumyi. Yahuwa niwe wemesha abahetamye. Yahuwa niwe ukunda abakiranutsi. Yahuwa niwe urinda abasuhuke, aramira imfubyi n'umupfakazi, ariko inzira y'abanyabyaha arayigoreka. Yahuwa azahora ku ngoma iteka ryose, Imana yawe Siyoni izayihoraho ibihe byose. Haleluya! Muhabwe umugisha, muhimbaze Yahuwa.